darutuye mu gihugu cy'ubutayu iwabo w'inyamaswa garuka darutuye mu gihugu cy'ubutayu iwabo w'inyamaswa abicaye bose duhaguruke yabashije kugukiza Yesu Imana ukorera yabashije kugukiza Yesu Imana ukorera yabashije kugukiza Yesu Imana ukorera yabashije kugukiza Daniyeli we yabashije kugukiza Yesu Imana ukorera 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 yabashije Yesu Imana ukorera yabashije kugukiza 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 Yesu Imana
babaza Daniyeli wese Imana ukore zagenze kutugezi yabashije gukiza Yonima aje mu natekereje kuriya tuza gusenga tudateganya gukora ikintu nakimwe oya ngo Paulo na Sila igihe bari mu nzu y'imbohe cyagiye iminyururu n'imiryango ya gereza yakingutse bari bafite gahunda yo kwisengera ngo bikinguke oya yari amasaha yabo bazasenga aho yari ageze baravuga ngo tuzuke dusenge bari bazi ko nubwo tudasenga turi muriya Imana iradukuramo ariko aya amasaha ageze barasenga kurumva ngo ikundani zirabimenya izavuga ngo n'ubwambere ducumbikiye abantu bameze gutya abagaza bararamo tawakazuzuka no masango ngo karasenga bashakure bashakituro Maria Magdalena na Maria wundi bashakure bashakituro Maria Magdalena na Maria wundi bashakure bashakituro nuko kumunsi wa mbere w'imisiri twiyumvise wetambika Maria Magdalena na Maria wundi baja kureba cyagituro Maria Magdalena na Maria wundi baja kureba cyagituro Maria Maria
Yesu